Hello again, my guys, my people. Hello, hello, hello. Mumezimte, mwebwe mukomeje kudukurikira. Ndabibashimiye cyane ku bwitange mukomeza kutugirira, mukomeza kudukurikira, mukomeza kubana natwe. Ndabigushimiye cyane wowe wakoze subscribe. Agukora like, wakura share kuri Technology TV. Akakanya nje kubwira uburyo ushobora gufata amafaranga ari kuri balance, yaba ari 5, yaba ari 10, yaba ari amafaranga 20, ukashyira ku yindi simukadi kuri balance nayo ifite amafaranga, ifite n'undi nayo n'undi ukayohereza. Nimba ufashe ngo hariho amafaranga 5, reka mvuge ngo reka ngiye gushyiraho amafaranga 2 nyohereze kuri balance ku yindi simukadi yanjye yindi, kugira wenda ushobora kuba na bip ufite ariko ushaka kugira ngo ushyireho bip kuri simukadi yawe, reka mfate nk'ayama 2 nyashyire kuri simukadi yindi kugira ngo mbone ukuntu mbipa. Cyangwa ufite amafaranga 300 kuri simukadi imwe ugashaka ko kujya kugura amayinite bikakugora, fata 101 ugahereze ku yindi simukadi, bigende n'undi ari 100 usange ari 100 n'ubundi. Mbere yuko tugenda kuri ku gikorwa cyacu cyatuzanye, agira ngo ukore subscribe kandi numara gukora subscribe kuri like and share. Nimba nanone warakoze subscribe yawe ukaba warayikoze, icyo nimo ndagusaba aka kanya nuko like and share kugira ngo nabandi bose batabyumvishe nabo babyumve. Reka tugende twinjire mu gikorwa cyacu, ariko si ibyo byonyine narakubwira. Noneho ndakubwira uburyo ushobora kubona nuza mega z'ubuntu, uburyo wabona megabyte z'ubuntu ukabona gigabyte 3 z'ubuntu. Okay, reka tugende turakoresha ka kantu natwe tuzi dukunda kujyaho tujye guhamagara bakita phone. Ndakeka twese turi kukabona ahangaha, ako ngako niko bita phone. Reka nakore wenda kugira ngo dore naka ngaka phone, dore ngaka uretse gato, dore ngaka ko iyi ni phone yacu dufite tujye kwifashisha ahantu hazadufasha ibintu byinshi. Nimushaka muhazirikane cyane, muhazirikane ahantu hazadufasha utuntu twinshi, hazadufasha utuntu twinshi mu gukoresha guhakinga wifi tutayizi. Reka dukandemo. Okay, dore twamaze kugera ahandi nyine dukunda guhamagara. Noneho uko uzabigenza, uzaza ukande handi nyine ahangaha twandikira imibare, ukande imibare. Numara gukanda imibare, mbere yuko tubikanda ariko ndagira ngo ukore subscribe like and share. Okay, noneho katubanze turebe undi kuri simukadi yacu dufite amayinite, kuri simukadi yacu mbese twa dufite amayinite. Akanyenyeri 131 akanyenyeri urwego. Reka turebe yuko ko dufite amayinite kuri simukadi yacu. Network nizo zidahari, reka twongere turebe.
Urabona ko dufite balance ya zero, dukeka mwese mwayibonye, balance ya zero. Okay, icyo tugiye gukora noneho, tugiye kohereza amayinite nkoresheje indi telefoni ariko nkanze no mibare. Ngiye gukanda akanyenyeri ijana na mirongo itatu na kabiri akanyenyeri nimero akanyenyeri wenda amafaranga wenda nk'ijana urwego ngahita nemeza. Reka nkoreshe indi telefoni, muraje muhite mubibona. Kandi nanone niba utarakora subscribe, ndagira ngo ukore subscribe kugira ngo dukomeze turyoherwe. Kandi nanone reka mubwire neza yuko ndabakunda cyane, mwebwe mukomeje kubana natwe, kadushyigikira muri byose. Igikorwa cyanjye nakirangije, ndabona mwese muri kubona SMS. Reka nyimanuye murebe, etse nyimanure murebe. Aha ndakeka muri kuyibona, reka mwereke. Mwayibonye, iki ni cya gikorwa cyacu tumaze gukora. Ikingiki niko byagenze, bavuga ngo migzi 301 translation IDC. Iyi mibare yose ngo ubonye inite za 20 zivuye kuri izi nomero. Iyi nomero nayo ni iyanjye. Iyi ngiyi yose iyi nayo ni iyanjye. Iyi ngiyi none baratubwiye ngo ubonye inite cyangwa amayinite 20 avuye kuri 0 7 96 75 kana akanyenyeri na 31 urwego urebe kureba balance you have received at time to 20 francs from this number. Okay, noneho reka tujye kuri nuzacu turebe ko twayabonye koko. Reka tugende kuri fone twa turiho singiyi. Reka dukure mwa mibare twakoresheje, twenye dukane akanyenyeri ijana na 31 urwego dukandeho. Wabonye ko 20 yacu yagezeho. Icyo ni igikorwa cya mbere, turakirangije. Ngiye nanone kukwereka indi kode cyangwa indi mibare wakanda kugira ngo ukoreshe megabyte z'ubuntu zimara amezi atatu. Ukamara amezi atatu ukoresheje z'ubuntu, uzaza wongere aka kantu kazadufasha ibintu byinshi. Ariko si cyo kugutinza ino video, ariko aka kantu nushaka ugafate mu mutwe, kuko niho tuzareba uko wahakinga wifi yindi. Okay, tuzakanda akanyenyeri 3 4 5 akanyenyeri 8 urwego. Ndakeka iyi mibare mwese muri kuyibona. Iyi ngiyi ni igiye kudufasha cyangwa wenda iyi mibare niyo tugiye gukoresha aka kanya. Uzahita ukanda kuri aka ngaka n'undi dusanzwe tuzi twebwe, aka ngaka aka twakanzeho tujye kuri MTN n'ubundi. Dore izi ni simukadi zacu dufite, ariko twebwe tuzaza kuri iyi ya mbere. Tuzaza kuri iya mbere
ndakeka mwese muri kwibona iyo tuzakanda kuri MTN yacu. Baratubwiye bati wabonye bonasi kuri tariki ya 20 y'2022 ku itariki 9 z'ukwa 10 2014 n'imeta 13 wemere bonasi imwe kuri buri telefone uguze. Ngewe iyo nari nayikoresheje, wowe ushobora kuba utarikoresheje utari ubizi, ariko noneho ukanda iyo mibare izagufasha, ukanda iyo mibare yose izagufasha kandi izagufasha ibintu bikomeye cyane. Ushobora guhe kuba utayizi ukaba utarayakoresha kandi akiriho. None rero icyo ndimo ndagusaba ni ukugira ngo urebe neza yuko utayakoresheje, nurangiza uyakoreshe hakiri kare. Imibare twakanze ni iyi ngiyi: akanyenyeri 0.2 akanyenyeri 100 urwego, ukongera ugateranyaho indi mibare twakanze: akanyenyeri 34 akanyenyeri urwego akanyenyeri 8 urwego. Ndakeka mwese murabibona neza. Iyo niyo mibare twakoresheje, kandi niba utarakora subscribe ndagusaba kugira ngo ukore subscribe. Ejo bundi ndaza nkubwira uburyo ushobora guformata telefoni yawe ya gatushi ukayiformata. Okay, kandi ndagushimiye wowe warebye ino video ukayirangiza amahoro. Kandi ni ukuri Imana iguha umugisha, reka tuzasubire ubutaha. Kandi ni ukuri Uwiteka akomeza abane namwe. Ejo nzaza mbabwira akandi kantu ndimo ndabategurira keza cyane, uburyo wakora monetization kuri Facebook wifashishije aka kantu aka bakita Creator Studio, uko wakora monetization kuri Facebook. Hari ibintu byinshi nagiye mbabwira WhatsApp, ariko nyine WhatsApp yose ishobora kuyigarukaho. Ariko wenda reka nkubwire akantu k'ubwenge naraye mbonye. Ushaka kugira ngo uhindure inyuguti wandika mu kugira ubone uko wandika, dore ngaha wenda ntabwo muhabonye neza, turaje dukanze kuri University. Tumaze gukandaho turaza dukanda kuri aka kantu ka kabiri none kanditseho ngo Stories Look and Free. Dukanzeho kwikanira kuri kano ko hasi. Ndakeye kuri kukabona nawe aka ngaka. Kavuga ngo change fort silo your WhatsApp. Okay, ko niho dukanda, wamara urakandaho. Dore do buri ya mibare yose wandika cyangwa y'amagambo yose ugenda wandika ni hanava, biterwa na yemeje muri telefone yawe. Hano handitse nyine uko ijambo ashobora kugaragara, nimba ari kubishaka nimba ari gushaka ndebe ngewe ayemejemo turayibona ayemejemo nayo. Akantu kari mu minuze mu ibara ry'umukara
murabibona kuko ari mu ibara ry'umukara nyine. Wenda reka nkureho turi utuntu mu kujya mubibone, mubona ko ntabwo kameze n'izi zose. Ariko noneho reka nkwereke noneho icyo ngiye kwemeza kugira ngo kirimo nk'iri ngiri wenda. Iri kabyemezemo noneho uhita ugaruka WhatsApp yawe inyuma uburyo amaze kujyamo. Ubona abantu bose bese baza nyine bari mu nyuguti baje bese baza bahise baza bari mu nyuguti. Urabibona aba bose bahise baza bari mu nyuguti nkuru. Tujye no ku magurupe yacu turebe to dore nabo bahise bazamo to anditse byanditse ari byinshi. Kandi nanone akandi kantu nanone nakubwiraho, ukeneye guhindura intuza gufata ifoto cyangwa ukayishyira kuri ntuza yawe, reka nkwereke. Ndakeka ubonye aho duciye do, turaje dukanze kuri kano kantu kari hano hejuru k'utudomo dutatu, dukandaho turangije twikandira kuri setting. Setting dukanzeho duhita tugera ahantu hameze gutya, ahantu hari aka kantu kose. Iyi ni intuza yanjye. Ahangaha dore nibyo tugiye kwifashisha. Ngiye gusobanura buri kantu kamwe kose ku kandi. Aka ka mbere kitwa ngo akawunti. Urabibona ko hari akantu kameze nk'agafunguzo, aka kameze nka mesaje, aka gatatu kameze nk'inzogera, akari kameze nk'intuza nyine. Sinzi aka ni akabazo. Ndakeka uri kukabona, buri umwe wese ari kugenda akabona. Dore ngaka aka mbere naka, aka kabiri naka, aka gatatu naka, aka kane naka, aka gatanu naka. Noneho aka mbere karavuga ngo account privacy security change number. Noneho aka kaka kavuga ngo chats, harimo thumb wallpapers and chat story. Aka gatatu kakavuga ngo notifications message group and call turns strong and data network usage auto download. Akanyuma niko katubwira ngo help center to centers private policy. Okay, noneho reka nkwereke musobanuye buri kamwe kose noneho. Okay, twagiye ku kambere. Akambere ni ukugira ngo ntuza yawe igire umutekano, amakuru yawe y'ingenzi yose. Nkangaha ari kutubwira ngo last seen, umuntu wese ushobora gusoma ibintu byawe. Aha profile photo, umuntu ushobora kubona ifoto yawe ni everyone, buri umwe wese ayibona. About amakuru yawe yose wa postinze ibintu byose buri wese yabibona. Status ni njye njyenyine, my contact ni njye njyenyine wabishyiraho kuri ntuza yanjye. Muri groupe ni everyone, buri umwe wese. Live location anani. Ndakeka ibikibi aka ko hasi ko ni akantu kabo abantu bo waraborotse.
dore nk'izi nomero nizo naborotse, ndakeka mwazibonye mwese. Iyi ni iya mbere, iya kabiri, iya gatatu. Ok, noneho dusubire inyuma. Noneho ako akamenya ahangaha nyine kurinda ruza yawe ahose no kurinda telefone yawe. Ok, noneho uramanuka hasi tujye kuri ka kabiri, niko nari nje kukubwira ubundi bya nyabyo. Aka ngaka niko nje kukubwira uburyo ushobora gufata ifoto yawe wifotoye ugashyira muri tab muri nuza dashboard nako handi uba wandikira. Adusubire mu mitema kwereka bavu WhatsApp yacu TV ufaba dore nkanga nini foto yanjye ningido ingi muri kwibona nubwo itari kugaragara neza, ariko reka nkwereke nda urugero. Ngiye kwandikira nk'umuntu kugira ngo bibone neza. Aha iyo niyo foto yanjye urabona kirimo. Ok, dusubire nanjye nibyo nshakubwiraho noneho. Setting chats. Ok, tuzaza uhita uyikandira kuri kano kantu aka ngaka aka uzahita ukandaho uhita wongera ukande ukandeho neza. Dore uzahita ukanda kuri aka kanditseho change. Ubwo aha ni ukuza aho ushaka hose. Aha ngaha ni uguhitamo inoza zawe zigomba kujya muri hari akantu muri kari akantu. Aha aka ka kabiri ni uguhitamo ibi byose bigomba kuzamo aya mafoto. Aha ngaha gatatu nyine ni uguhitamo ibara rigomba kuba ririmo hari urimo urandika. Aha ngaha ni amafoto yawe noneho, ni amafoto yawe yose ukeneye kuba washyiramo. Ok, reka banakiremo ibara rya WhatsApp urebe. Ok, none reka ngende tujyeyo turebe. Ndakeye kuri kubibona. Ok, kukanyuma noneho ngiye kwerekaho kuri notification ikintu njya kubwira ahangaha, wenda nawe uzasanga bifunguye nk'uko ibi byose bifunguye. Ok, utakeneye kugira ngo igihe bakohereza SMS kuri WhatsApp nizisakuze nizize kugusakuriza, waza ugakanda ahangaha nyine zikaza wajya kuri WhatsApp ukabona ko bakwandikiye, ariko udashaka kugira ngo mesaje zize kwiyerekana ko bakwandikiye uraza ugakanda kuri hano hantu handitse ngo use high priority notifications show privacy not of notifications at top to screen ngo ubona notification bakohereje kuri screen yawe nyine hahandi hejuru dukora kuzibona hano hejuru nyine zikunda guhita ziza hano hejuru ngo zibone. Noneho uza akaga kuzahita ugute ugafunga nk'uko nari nagafunze nanjye, uhita uza noneho hano hasi wandike nako ugafunge nurangiza wigendere. Ndakeka ari ibyo ngibyo bakunzi banjye. Akantu nari nabateguriye uyu munsi yari utungutu tw'ingenzi najya nkumva bwiye, ariko ni ukuri nugenda udakoze subscribe kandi niba waranakoze subscribe ni ukuri ukore like and share, kuko nzaza mbazana utuntu twiza tw'ingenzi kugira ngo umenye telefoni yawe neza cyane. Ni ukuri kandi Imana ikomeze ibashyigikire muri byose n'ubwitange mba mwagize cyane rwose. Reka tuzasubire ubutaha. My people,
I love you.